Yeah, uyu ni umuzigo w'abasangira ngendo. This is a special korapo. Amahoro kuri VIP zone. Yeah, yeah. Yeah, my big bro. Impano twahawe ni nyinshi. Mubishire ku muti kabuga ya Kigali maboko mu manike muhanga ya majepo tubahoza ku muti mana nyanza ya majepo tubahoza ku muti mu kigo ya Kiruri maboko mu manike imano twahawe ni nyinshi bagira impano zabo ndetse zikabaviramo ejo hazaza heza igihe ufite ibanga ubitse muri wowe rikoreshe nabo ejo rizagufasha ntange powerball mfite ibanga mbitse muri njye n'irya rwapu nzarikoresha neza nkiri mu buzima hari na ba bandi bashaka kunca intege bakaba batifuza icyatuma ntera imbere mu buzima bwanjye icyo nabwira ni uko bari guta umwanya nzakomeza gukora bareke bavuge hip hop music niyo niyo mvamo hip hop music nibyo banga byanjye ibanga mbitse ni umuzigo munini uri muri njyewe nahereye kera ngutegura amanywa nijoro naruhuka igihe kirageze ngo mvuke mu mbone n'abatanzi bamenye radio na tv nzacaho niyo zipeva webusayiti bandike abatashyigikiye ni mundeke nkunda cyangwa unyanga ariko wica intege impano twahawe ni nyinshi wenda wahawe kuyobora undi nawe yahawe gukina njyewe nahawe kuririmba
nigga hari bakabice kira twice Billy Pony man power boy nigga the voice so musaza mukomeze mukore cherechezon Houston records